mutuyoboke muze tubakorera amashusho ubu ngubu Grafrere DJ Claude ameze nabi ari gukora byose kandi wabuze Claude ahadari nje ndahari inimero nani ya indi ni 0429026666 uwo ni njewe Rafiki Claude ari we nyiri gukora zira mizigo gara amashusho nimero ye ni ingi 0429 61 93 000 uwo ni Claude turi gukora amashusho si ukwitapa si ukwihara ubu ngubu turi gufata amashusho drone irahari si ukuja gutira ndago turi kuruwa burahari itorero njya nkunda ni ukuri kw'imana tujye tuvugisha ukuri buri ikanisa ry'abakukubwe ni ryiza abakukubwe abatampera buriya bari abantu bitwa abagorozi ni abantu beza cyane niba ari abagorozi n'abavuguruzi bose njya mbona ari kimwe buriya bajya bagira utya bakagenda bagahagara fix bagashyira amaboko inyuma buri ubatunguye uturutse imbere wagira ngo bose baraboshwe izo ni izo ndirimbo zaza ngo bavuze ko zaza vuba ntuzatinda dore n'imyaka myinshi iri irenze nyabona Yesu ngwinudutabare wibuke ko nawe watabaje data nta kunyeganyega nk'abari kuririmba imune nasiyonali agira ibiki bajya bashyira ku makoma oya kumakoma bajya bashira iyo bari kubaga bashira iki bahashira inyama n'amaraso oya babyita iki ziriya nyama ziba ziri ku makoma ubucya oya imihango we mwajya mumenya nucu babyita inyama ngo ndi mumi yarugeza bi arugeza bimbwira yari mukuru ngo shere ngo vrema ngo ndi ku makoma uri ku makoma none ubushize kandi ubwo ku rubuga Indabyo Media TV mwakurikiranaga ibiganiro byacu bya bijya biyaca ndetse filime na komedi tukaba twagarutse ubundi muri uyu munsi mu kiganiro turaza gukomoza no kuri filime yakunzwe cyane kandi yakinwe ariyo filime yiswe Ingaruka y'ikinyoma uyu munsi rero mama umwe umukunze kubona muri filime twamuzanye muri iki kiganiro cyacu muri interview yacu kugira ngo tuganire araza kubabwira amazina ye mbere yuko dutangira ikiganiro dada muraho turaho amazina ninde nitwa Noela Virginia ariko mu filime bakunda kunyita mama Yvette mama Yvette ndagira ngo ndabona hano iburyo bwanjye hari undi musore nawe araza kwivuga amazina yabanyita Gailisha bo ko mu filime bakakunda kunyita nyine Muraba Muraba cyane cyane njyewe izina rizwi cyane gusumba Elisha iyo bavuze Muraba hari umuraba w'ipantaro hari umuraba utera mu nyanja w'izaruba uri icyo agatangaho mu miraba kamemo umuntu kuba umuraba w'ipantaro wapi kugwanya no gwinyanja mbega ni wo wari ni wo watumye iyo naba mutamunkuge muraba wateye ndanjye wabitumije ahubwo ni izina kwiyita muraba urabanye ni ikintu gikomeye kiri gitumaga n'ubwato bwose bizama bikagenda mu giswahili bitwiza ruba oya nani muraba muraba ni ikinyarwanda none igiswahili isi muraba ni iki mu giswahili ni ugushanja birimo ukavuga muraba ni muraba kabisa okay uwo rero akaba ari muraba nanjye hano akaba ari James Muyeye muzi nyine nk'umukinnyi wa komedi n'umunyamakuru ndagira ngo tugaruke kuri sister hanga niki cyakwenteresha cyangwa se cyagusukumye kujya gukina filime niki cyatumye ukunda filime icyatumye nkunda filime kwanza cyane bya mbere wenda ni ubuzima naciyemo twari filime twakinye yari rikoze ibara wenda nyari ubuzima naciyemo mbona n'abantu mbega mbayenteresa wabyo mbega binsukuma kubona ko nakina filime iyi filime yitwa irari rikoze ibara none ko bavuze ngo irari rikoze ibara ubundi nkaba mbona mu mapibilisite menshi njye nkunze gukora njye ubwanjye nshije kuri radiyo mbwira abantu ngo arutuyoga dutuma abantu bagira irari abantu b'iki gihe bakeneye irari sasa nawe ukababwira ngo irari rikoze ibara ndagira ngo basobanurire iryo rari ryakoze irihe bara irari rikoraga ibara cyane swat cy'umugabo ukabona umugabo avuye mu gitondo iwe afite abana barindwi aragiye nta kazi afite arazamutse iriya mu binyangara
abonye mu mama iriya wenda ararokateye abonye 2000 francs kugira ngo ayijanye kwa bana be barindwi arayimanuye mu gishanga mbo kuko nanjye wala nari mfite umugabo umeze utyo niyo mpamvu numvise nakora iyo filime numva mbega ndi interesa wayo wabaye interesante gukora iyo filime ariko uravuze iki wari ufite umugabo umeze utyo kuri ubu kubw'iyo mpamvu byatumye mutana yego bibiriti umugabo agira uwe mugore umugore nawe agira uwe mugabo ariko ngo irari rya mutanyije n'umugabo sasa ngira muri abantu babyumvute ubu ahubwo ni uko bataze ibyo bigereye ubu abantu bagomba kugira umugabo umwe umwe agomba kugira abadamu batanu ajya siko tubyiye kijya gihe bamagira abadamu batanu sasa uyu mushiri we no virgini we sinzi ukuntu byamubereye nibagize umudamu umwe no bakabire sike kumva birakubangamiye buriya dada arafuha cyane ariko reka afuhe nasanga mbere nakundaga kumubona ari gucuruza ifu niyo mpamvu imutera gufuha yacuruzaga ifu none ndagira ngo tugaruke ku kintu nani da virgini ute wumvaga ko muri iyi minsi turimo abagabo ni bake ku bagore ute wafuhaga kugeza aho watana n'umugabo wawe ngo nuko yaguciye inyuma wumvaga ko agomba kukubana wenyine kugeza ryari ariko siko mvuze ni kuvuze uziti kubera irari rye cyatumye mutana ahitamo gukina filime uhitamo gukina filime mbega uri kugira ngo mesaje yawe uyinyurize muri filime yuko irari atari ryiza none umugore we wagize irari bamukorera iki umugore ni ukumwigisha nyine wenda akarireka irari urarivukanasha ntabwo utajya mu rusengero ngo wihane kwihana da ngo pe wanakwihana reka gushyiramo maze iminsi nsenga ariko ntabwo ndabona umuntu ugiye imbere wavuga uti pasiteri mumbabarire kubwira irari ryanjye ndariretse umva irari ubundi si santima mu gifaransa siko twaryita none ryakuva muri te ngo bikuvemo ni ubushake bw'umuntu umuntu yakubwira ngo wenda kukinye filime ngarabireka ahubwo yaguseka ariko njyewe ngarutse ku bintu byitwa irari urasanga muri iyi minsi turimo nawe isi akiri kwerekera n'uko iyo ihagaze kuri ubu ujanishije byibuze wasanga 70% ari igitsina gore 30% niyo gitsina gabo none ute sasa mwebwe bagore mufite abagabo mwumva mwajya mufuha cyane ngo abagabo banyu ntibazabaca inyuma kandi muzi ko ari abagore benshi nabo bakeneye abagabo ariko badafite abagabo babakwiye ariko si hari aho na Yesu yabeshye ndamunyomoza none si nkagucya reba irakariyeri imaze abagabo mbega umva barashize ruba yacu tuturiye harimo abagore benshi bashize utese kandi turi hamwe turi abagabo nsimburi hano ubundi siyapfuye siyafandamye mbese nta bagore bapfuye oya nta bagore bakunze gupfa mu rubaye urupfu mu iyi minsi mbega hari urupfu rw'ingabo ingabo gusa za nta rupfu rw'ingore urupfu rw'umugabo rw'ingabo ariko nta rupfu rw'ingore ruhari ariko si kanze nkubaze nka gutya abagabo bashize ushaka kumbaza amagambo menshi kandi wabona ari nagutumiye mu kiganiro kandi watuma ndira rwose nurira abagabo kundi bashize yego na kenya ifilime irari riko zibara yego ariko narabitekereje twarabitekereje kuba mfite manaja wanjye abantu mbega dukorana twicaye ku iyo filime tureba ko muri ruba twayikina urikumva mbega hejuru y'ibintu tubonaga muri rubaya urikumva gufuha byo birahaba kandi na Yesu nawe arafuhaga kandi ari Yesu imana yaravuze ngo imana ifuha nk'upfunduye byeri ngaho komeza sasa yego kabona abagabo cyangwa abagambyi ni bake
none abagabo nibake komeza mbabarira ubu uri muri studio twagutumiye kugira ngo tuganire hano ni ku rubuga Indabyo Media TV abantu bagukurikiranye ni benshi ndagira ngo dukure abantu muri confusion cyane cyane twibanze ku bagore bafuha kandi bagenzi babo bafite mbere nka kwa kundi ara hano ari byo wabonaga kura ukumva wakarya wenyine aho mutaga saranganyije we nago buri wese asama gatimwe nico kintu ndi kugira ngo tuganire gufuha byo nibyo ariko ware bisanse y'umuntu wafuhira mbega wabona umuntu wafuhira kwameze ukumva ariko nta muntu udafuha kwisi none se bigafu ugafuha ariko se ubundi reka nkubaze umugabo agwaye buri kimwe cyose akakugaburira akagusiga akakwambika iki byose akabikora ubundi yamara kayireba ikintu n'ikintu yajya gukemura ikindi kibazo cy'abari abagore nabo bakeneye kubakemuri ko bakemurirwa ikibazo kubera badafite abagabo bo bihariye wabyakira yego yagenda ariko ntamufashe ntamufashe ngo mwirebere ariko agiye muvye usuburuka kumfata buri umupolisi nayi nabawe ugumye mu rugo se ibyo mba nagusige ko yabiguhagije urukuza ko mwana yawe wasaza mumama umwe ngo niwe basonze ubugari barasonga akajya azungurutse umwuko kwako ni mujya mubikora ngo bwana yangu ngo nitakuzungurusha tu gutaenda Kisangani Bukavu Butembo Goma Walikale kwako nani apa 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 tu ari kubukubita apa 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 ngundi aba naratahiwa aba ni apa apa kwako nani apa apa uburu kumugenda ho kubeki sadepa n'umuntu uri kugenda ho mana abaga barare ko baratandukanye ariwo wafuhira n'utafuhira uwo wafuhira abateye ati abateye neza nyine nk'umugabo wanjye niba bibiliya yaravuze ngo urugo n'amatungo bihabwa n'ababyeyi umugore mwiza ukamuhabwa n'uwiteka ikongera ikagaruka ikavuga iti umugore mwiza ninde wamubonya arusha marjani rwose igiciro cyinshi uvuga ngo umugore mwiza bamushidikanye kumubona n'umwe mwijana ko batavuze ngo umugabo mwiza abagabo bujya bahora ari beza abagore nimwe kibazo mwe abagore nimwe kibazo umugore mwiza ninde wamubona bura ngo umugore mwiza ngo aboneka rumwe kwijana ko abagabo twese turi beza tu niko kuri kandi amwe murimo babimbemwe babusize kwisura kwisura n'imiterere ku mutima n'ingeso umva harimo babi kandi naho uri mubi ndi mubi kuki cyuko ntari kumwe inzoga ariko uri kumbwira none se Paul uzi ngo yarinjije wabwiye bari nabango kubwe ngo ya ngwara yawe uje ushoma gake sha nange ntago ndarenze byiritu bigoye ivara ni ibintu bigoye mbo imana yaravuze wenda ngo kubona umudamu mwiza no kumanza wasenga nibavuze ngo muhabwa n'uwiteka niyo mpamvu umuntu gufata ibipinda agasenga amashengesho menshi ariko umugabo kumubona sarahamwe n'umugabo ujya mu mashengesho ngo ari gushaka umudamu nta mugabo mubi ubaho nta mugabo mubi ubwo ni ukuvuga ngo niba bavuze ngo umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka umubi we umuhabwa nande urani satani ni satani ibintu bibi byose ni bya satani ibyiza ngo ni iby'imana umugore mubi uramwiha umugore mubi uramwiha ngagute se kandi kumwishikirira ndiyo ntani mara tanze reka nkubwire ukuntu umugore mubi umwiha wabona umuntu umugore mubi ku miterere ye wasi wamumenya umugore mubi ni umugore mubi kusura naho umwiza ni umwiza kusura ingeso zizagoroba ingeso sorry njye ndi pasteur twumvikane ushoje umugore mwiza kusura ariko afite ingeso mbi ukamuzana mu byibukamana twamusabira agahinduka ingeso zigahinduka ariko mubi kusura nubwo twasenga amavaga akoboka ntacyo twakora ngo tumuhindure ntibidashoboka niyo wacokora ukajya uramuraza mungunguru ajya ya mavuta acokora cyane yitwa ngiki ni carolite cyane ni bari bote ya bote dirkinol carolite ukajya urarara umupfundikiriye umva abandi uvaga mugasanga afite ibintu by'ibikisho tashe tashe ku buri asa niteni ya ifanti umugore mubi uramwiha ameze nk'umuparakomando mureba ukagira ngo ni ya ndege iri kurasa iri rucu umugore mubi uramwiha sibyo ariko umugore mwiza we umuhabwa nande ni uwiteka ubwo rero ntituzihe abagore
eh resha umugore uko yabakose apfa kuba afite isura nziza n'abafite ingeso mbi muzane tumukugororere tumushire ku murongo kandi kiza cy'umugore mwiza burakusura niyo ugize umwaka agapfa ubambe wowe ugapfa ugabo sha ntago wabura abagabo baza kukuriza abana semwa ibyumba bye ni kukuza abandi bamukuza bakurikira ka gasura kandi akabigisha ugasanga bateye neza nubwo bahora umugore mubi kusura wa maruga abana bazabitaho yabo mu rogatere tuzi ngo yabona eh hoya pe bira kereka aza kugira ikizi kuja gukamira hapo ah sio mavu ngiye umugore mwiza niki ah umugore mwiza niki umugore mwiza na gasura na gasura aho ni sa umugore mwiza na gasura wenda abana bakuzwa nabandi bagabo wenda nani virgin ndagira ngo mubaze akabazo kamwe n'umutegarugori twicaranye hano muri studio ubundi ku bantu bari guca ku rubuga Indabyo Media TV unsubize ni iki cyatumye ababyeyi b'iki gihe batakarije icyizere abana b'abakobwa bakaba batakibita amazina ya mbere nka yarasanzwe nzamukosha banyiramakoma na witwa munganya inka na witwa kamayirese na witwa zaninka arundo numvise ngo nzapfuru abakobwa bakera icyo gihe nuko ngo ababyeyi babo babitaga ayo mazina babafite icyizere bazi ko bamukobwa jana bamashengesho bazi ko barazabazanira amafaranga cyangwa izo nka cyangwa ibiki ngo bangeneye niki cyatumye niki cyatumye ayo mazina agenda ari gutakara wenda agenda ari gutakara hejuru y'ikinyejana turi gucamo urukumva singa umukobwa urabona umukobwa ni umukobwa w'imyaka 16 arava wenda agakaraba akambara neza ukamubona avuye mu rugo yambaye neza akenyeye ukavuga uyu mukobwa ni mwiza ariko nka uri kwisomera kano waje ahantu nk'ahantu hihereye ukamusangamo wenda yambaye ibintu yigize ukundi kutamutekereza gani kubona mbega azi ariko ngo ni ibigezweho ariko kugerwaho yego ngo bari guhiga n'isi ariko reka bahige nayo ejo hari umuriro n'ubugenda n'igihe ejo hari umuriro bazasha ntubazasha kuko none si aramusaza azanye iyo nda ugiye kutubwira ko uramuriro muzehe honorable seninga president ari kubaka ari mwumba wiye kuzana hano mu rubaya ari uzabatwika naho uzabatwika kuko uramuriro ari uramuriro ari kubaka kubwo kugira ngo afashe abantu bose abaturage bose bave mu mwijima zongera n'abana b'imikara ebura uzi ko utara kubona ibyanga bikunda umwana agomba kuvuka ari inzoga none nimba umugabanya rero umukara rukara ni igihe cyo gusama rero mugomba kujya mwatsitara ye niho mugambi wa honorable president urasenga ngashaka ntabwo ashaka guca ibintu bya coko mujye muvuka muri inzobe kubera ari kubakira ashite kugira ngo buri wese agire kakura muwe nujya gutera inda ukandi buto nkariya itara ryake ni ryaka utera inda icyo gihe byanga bikunda kubera wayitere yabo umwana azanavuka tu hari umwana w'inzobe ibyo yabikemuye abacuruzi b'amavuta yo kwicokora agiye kubimisha akazi akazi kagiye kubashirira kabona umukobwa avuye iwabo kabona ni umukobwa pe mu rusisiro hatuye kubona ni umukobwa muzima ariko wagera mu santire ubu bari nk'ijana bwo muri rubaya hose arabuzi kandi ari umukobwa mutoya wabwira umukobwa kubwira ngo ariko nguzangurira ngo ka fanta ryari kandi ari umukobwa mutoya wamubwira ngo nzakagurira ngo muri weekend ngo none tuzicare wambwira ngo ka furani ngo yango hara ngo nago ari heza ngo kereka kwa furani aba yarahabwiwe n'iki abamenye n'inzira zo mu karti zose bamaze no kuzimenya none afurani ntago mbanze ngo ubu ni hariya ngo winjire mu muryango w'imbere ngo nanjye warakajya ngo kuko ndabinduka inyuma ngo ndagusanga iyo filime ya Noela iyo irari nyine irajya afite akazi afite akazi ko gukorana ni Noela ungane na kazi ya kutumika kuko bisaba ngo twigishe ariko iyi si turi kwigishirizamo ati nubwo umuntu yavuga akavuga wenda karuha ariko
babonda bake bakumva bakazigisha nabandi n'ugukomeza dukakina filime tukabigisha uzumva zumve uzabinanigwa basi azagende ifire amanuke nkabandi mu gishanga gishanga ariko cyo gishanga muvuga burije ari kintu wakomeje ngo mu gishanga yabayibiki mu gishanga numva ngo habaga mu dusore tw'imyaka 12 tukama tukavagira hepfuraruguru gutsimba nimba kabonye demiri hari utundi dukobwa tw'imyaka 8 gucyo ubwana bw'ukobwa bw'imyaka nka 12 14 uri kwinywera n'urumogi nta n'ikibazo kabisa wagira ngo na leta nabwo iki bibona ariko ubundi gishanga wagira ngo ni California wagira ngo igenga menze yigenga kuko siko munaga cyamo nabaso nabasirikare bagacamo ariko inzego z'ubutegetsi nabo baga bagiye kwinywera shagira message uha leta yacu kabisa yabo yo muri aka karere nega message naha abano bategetsi bacu muri amakira gishanga harimo abana batoya abategetsi bacu bakunze kwibanda gushaka bari abakubana b'abakobwa n'abasore bari muri ahepfo ni bato mbega bari kugenda bagapfa ubusa mbega ku buryo ki nta mukobwa muzima nta generation y'ejo nta generation kuko mbega baravuga ngo jeunesse y'ejo ngo wenda yadufasha ntayo muri rubaya yo ntayo none ni bake n'abake abizerwa bawe hari hariya urebye abana barimo bafite ba nyina ariko batazi basi mbega badufashije badufashije bagenda bagakora simvuge nka gute bega kugenda baka yabana batoya batoya mbega bakadufasha bakavana bari abana bato muriya nubwo wenda baturanira nk'ejo tena bagasubira ariko mu butegetsi bwagize iki bwabavanyeyo kuko abana bashiriye muriya dora inda bari kuja barazivanamo bagatara mu mugezi ndi kubona abategetsi badufashije twebwe nkatwe nk'ababyeyi bagenda bagakora recouvrement muri ahepfo undi bamara gukora recouvrement bagafata bari abana bakiri batoya bari kwishora mu mwuga w'imibonano mpuzabitsina kuko buriya mu kinyarwanda kiza ngo ubise indaya ngo abari ikibazo kuko ni abakora umwuga wo guhuza ibitsina umwuga wo guhuza ibitsina ni umwuga ni ikiraya oya ni ikiraya bajya batanga n'amakarte y'akazi none bagiye bakabafata bakabakusanya babashyirahe bananiye iwabo baturutse iwabo bamwe bavuye iriya za rushebera abandi bava za gahanga abandi bava za ngururu abandi bava za hehe baraza bose bahurira aha ngaha kuko rubaya ariyo santire nini muri Masisi kandi barizwamo amafaranga babashyirahe aho kubashyira ntihabura nka leta hangucya ufasha abana b'abakobwa bafite mu de 18 bakabafata nka none cordo wacu akabafata wenda akabahereza akazi ko gushona hamwe akabafasha wenda kubashakira utuzi n'utundi ari wenda bamwe akabahereza ubucuruzi bagasubira iwabo byadufasha cyane ariko uvuze kuri cordo cordo Justin Ndayishimiye ni député national uri Kinshasa ari akantu baje gufata nk'aka twakita bo nago nakita ionije ariko nakita comme association baraza bafata yitwa IAPD yo kwankadira abantu b'abashomere tena bakiri batoye abama mashini barishaka kwiga amapiti kupira amakutire barabakoresheje abashaka kwiga imirimo yose imyuga y'amaboko barabakoresha ariko icyo gihe ndi kubona ababyitabiriye nibo bake yaje kubikora ako ka IAPD Justin Ndayishimiye ariwe cordo na Seninga baraje baragafungura bagakwirikwiza hose bazana amamashini je pense que muri ayo maransema y'amashini nari imari ariko usanga abakobwa nka bari ngo ngiye ngo nago nzirigwa ngo nicaye ngo negereje ngo barazana imyambaro ngo nyishone ngo kandi ngo nifite ngo abakiriya benshi ngo maze gukiriya mu mibonano mpuzabitsina usanga ngo batarabo kwiga nshakisha baza bamugana ariko njye nagiraga ngo hakorwa iki njye ku busabe bwanjye ariko dusabye leta byibuze leta yubatse ikigo hano kiraba encadra tena biri force noneho biri force apana byo kubahendahenda bakabafata bakabashyira ahantu mu kigo fulani bakubaka n'amashuri nk'ariya abagenewe bakashyira makagenda bakazana abantu b'abapsikologi barabakura muziranekezo bakabereka avenir cyangwa se kabereka fitire y'ejo hazaza y'ubuzima bwabo
icyo kintu nicyo ndikubona cyafasha byibuze no bakordo bano bazenga nacyo batakoze ngo bahenda hende uru rubyiruko ruri kwishora mu ngeso mbi ariko cyaranze ariko bongeye kugerageza wenda bakagerageza wenda bakumva swate ariko hari abantu bavuga mu misozi bahuye n'ingaruka fulani bagahura n'uburushi fulani basi akaza guturiza ubwenge bwe hariya hariya mbishanga buruba babutuje bye mwabira biyo bya bwenge ngana kuri nani hahandi tu nani hahandi uko aviriya wenda zingo agiye kuyora wenda agiye kuyora ubugwayi wenda byinshi tu nimbi kugukubitwa bakaba deforme ukabona ari gutwara inda za hato na hato bakazikuramo bamwe zikabahitana sasa rero abagabo bakagenda bakabikira muriya ariko rero dusabye ubutegetsi bwacu bagabo kadufasha wenda bakongera bakagerageza ubundi bwa kabiri bagafasha abantu bakubaho bakobwa bakiri bato abana bakiri bato wenda byadufasha wenda bakabankadra wenda uraniwe basi akipfire kwani kizazi cya nyoka basi so tukiranga kandi mbibutsa yuko turi hamwe na Edition de Victor akaba ariyo ikora buri kimwe cyose guhuza amajwi n'amashusho amapare atandukanye tena ikorana buhanga undi de Victor ikabikorera hari ku kiraro cya Mateusi ubakeneye uwabafite ikirori wari wewe wese ukeneye gufatirwa amashusho ndetse no gufatirwa ama video meza cyane wa hamagara imezo cyangwa se studio de Victor cyangwa se ukeneye nama bafre ibyuma byiza cyane byirangurura amajwi wakoresha iyi studio de Victor cyangwa se ugatanga ugahamagara kuri nimero yabo yo ndagira Rafiki Nyegera Nyegera hano Nyegera ubundi utange nimero yo babashakiraho de Victor ubundi umuntu wese ukifite ikirori ukeneye bafre nziza mbega ukeneye sonorisation yose complet yabashakira kuyihe nimero kugira ngo ajye akontakta de Victor ikora buri kimwe cyose kugira ngo ibageze ibiganiro nk'ibi ndetse n'amashusho nk'aya ku nimero ni 0 8 9 2 0 2 6 2 6 6 mu giswahili mu gifaransa 0429 0 6 6 6 6 izo ngizo azihamagara ibikoresho kabibona byo ukene kuri WhatsApp wakoresha ingi 0429 60 93 000 iyo ni ya DJ Claude eh nuko ugitamanuka ngo abayimanukiye ruwe ngo zahe nibiri barakubwira iti maze rezo he nibiri nazo dukeneye muri aya masaha tugende duhamagare umuntu wa état civil maja wa état civil aze abakoresha mariage civil udusinyire hano ku mukobwa wacu mujanye mugiye kubana mukazatandukanywa n'urupfu imari uzabura yiduha nyuma ubwo se urikumva hari icyo batakoze noneho ya mari nubwo utayibaha ukamubana nta kibazo sasa ikibazo henga umusa mujane musinyanye ngo muzatandukanywa n'urupfu agere iwawe batangire kukwereka ingeso zitari nziza wamaze gusinya ntaho uramukwepera ntaho uramukwepera ngaho amangu maratangiye ibibazo biratangiye gucana inyuma biratangiye washira hejuru ngo wasinye ko tuzatandukanywa n'urupfu ukabona nta n'umugambi wo gupfa afite ukavuga uyu munyagwa nzamukizwa n'iki nibyo nandi kubwira abagabo namwe ndagira ngo mbabwize ukuri kose sibyo vraiment ntago niba bibiri bivuze uti mufashe impfubyi n'abapfakazi uba ngo babapfakazi kubafasha n'ukubegera ukumva ibibazo byabo bakagutakira niba ugiye ukajya ku b'inshuti y'umugore wabuze umugabo ufite nk'abana babiri ugasigaho nka 10000 francs wa mupfakazi uramufashije ku mabezwe ge na za mpfubyi za ya 10000 francs ziriyeho ubwo nuvuga ngo icyo gihe ufashe mpfubyi n'abapfakazi ibyo tubyumvikane beshe ute musa urafashe umubyeyi urafashe abana witwaje umubyeyi wawe none kubera iki bibiliya yavuze ngo mpora abana gukiranirwa kwa base iryo ni isezerano rya kera iyo ni isezerano risha muye ariko iyo uri kumbwira ngo iryo ni isezerano rya kera ko batari kupye muri bibiliya ngo bari kuriho ubu ngubu ngusure nzi ngumbo urugero muye ndabwa ari iwe ari igoma bo kumba mvuze akazi yahezeyo
urugo gwe ruri wenyine ruri kumwe n'umudamu we nje ngusure umunsi wasanze nasuye umudamu wawe tuvuge nsi musigiye akantu runaka kashobora guhereza abana bariye barariye ariko nanje nzize ngo yemugiye wo mugabo oya naguvuze ngo unsure nge ufite urugo ariko rwa rugo rudafite umugabo noneho ari urugo ruba rudafite umugabo ariko yazindutse hari n'urundi rudafite umugabo bagize umwako baramubura bagize umwako wenda baratana cyangwa bakamubura agapfa yagapfa urwo rugo turutererane urabivuga wiki urugo rutagira umugabo murusure mwabagabo vuga ngo turusure mwabagabo murusure vuga ngo tu urumugore nje ndubatse muhe none nje ndasenye ese nako twubatse nje ndasenye ndakubaza vuga turusure ubu kumbwira ngo urubatse nange ndubatse ngira inzu yange iririho pano ndubatse umva ndubatse n'amashevuro n'amabati n'amatafari gusubiye kubwira ngo urubatse kubakana iki afite urugo afite umudamu kubwira ari ibintu uvuyemo cyangwa nuko basura utandukaniye uvuga ngo tuje tubasura ntuje tubasura umwanya twabasura narimo bigize mutwihanganire mwababyeyi mwe tuzana turabona ubu mwanya tubasimbukire vurema ni ukubitaho nabo sibo ntabwo bari babikeneye byarabagwiriye nabo bitabera buriya utaneye nka kwa kundi ngo ni uko bitinda kuza umva byarabagwiriye uzi ko utaneye nka wa mugore ukajya gutereta umugore ubwo mwageze muri shambure ari gukuramo ari kujya aribubuza nyamara ngo nubwo nkwemereye ngo wagira ngo sinzi ibyo wansize ngo kandi ngo ubuze ngo ko mfite umugabo ngo burase ngo umugabo wanjye abimenye hose ngiye ko mfite umugore ngiye w'umugore wanjye abimenye ibyo ni ibintu uko ngo buri umugabo wanjye abimenye ari gukuramo ngo buri umugabo wanjye abimenye ngo namukizwa n'iki ngiye wese umugore wanjye abimenye twumvikanye ubufatanyacyaha niwitwazire ngo umugabo wabimenye undi rubaya biba byita ubufatanye ntari rubaya gusa no muri Sodoma na Gomora nibyo byarimbuye rubaya yari akabose ubundi biba byita ubufatanye cyaha rubaya Sodoma bararenganye rukora nanira reka nkubyize ukuri hari ikintu bita ubufatanye cyaha sorry twumvikane hari ikintu bita ubufatanye cyaha ubufatanye ubundi hari icyaha cyutashobora gukora uri wenyine igusaba ngo mugikore muri babiri byanga bikunda cyane cyane icyaha cy'imibonano mpuzabitsina ni ukuvuga ngo wowe mugore urazana 50% nanjye mugabo nshyireho 50% iyo ni 100% dukora icyaha wowe ni ukuvuga ngo ni ubufatanyacyaha muri twebwe rero 50% yawe ibuzemo ntabwo cyaha cyaba kigikozwe ibyo ni ibintu tugomba kumvikanaho niyo mpamvu njye mpinga bamwe usanga ngo uriya mugabo ngo bamufatanye n'umugore w'abandi kubera si wa mugore we batamufatanye n'umugabo w'abandi yarakorana nawe ayobewe ko ari umugabo w'abandi urabivuga wiki nani noera kwa gufatanya icyaha ni ubufatanya cyaha sekanti burusa sekanti burusa ndiyo ubundi ntuzabona abantu bari uringanire buno ni sekanti burusa ntuzabona umugabo ariko ntabwo tubatumye kujya gukora ibyaha oya ntabwo tubatumye nubwo turi kubivuga hano ntabwo turi gushora abagabo ngo mugende mbega ntabwo turi kwamamaza icyaha oya ntabwo turi mbega turi kuvuga nkaho nko gufasha abantu nko kwigisha ariko ntabwo turi kubatuma yemwe bagabo ngo wenda kuva bavuze nka kuriya ngo basi ngo kaze natwe tugende hoya mbonera uko nanjye kubaza uyu nguyu nowera hari umugabo wicaye aratubaza aratubwira ngo mbese nowera mukinana nawe filime ni umukobwa ni umugore ni umufasha ni umurekura mutubwire ahuko wa mugabo akundaga gukurikirana ibintu byacu nowe mwibwire njyewe musubiriza yewe mugabo wambajije njyewe ndi umumama njyaye kabiri anatsindwa ubwo mbega umuhaye gasopo hari igihe yari afite undi mugambi ubyihishe inyuma kugira ngo abaze ibyo ariko rero ankuriye niyo fanta arayinywa ariko atakamije nababwiye ngo iki
ya fanta igarutse sasa muririnje oh yeah je wandi mu mama ndaye kabiri nitwa Noella Virginia mama chance mama Viviane mfite umugabo nanje nitwa muyeye mbyaye kenshi ufite numudamu mfite numudamu nabana bo ntazo umubari tera muri filime bakunda kunyita mama Ivete ariko bya bintu bya energy oya energy energy shaje ivura imirombe ahuko nagira ngo ngubaze na ni Virginie tugaruke ku kintu hari filime nkunze gukurikirana cyane ubu ngubu yakunzwe yariye hit nagira ngo noneho by'umwihariko profise kubabona uri hamwe na muraba ute ubu ngubu ubucuruzi bw'inda aya iyo tuvuze inda ntabwo tuvuga inda irya y'igifu turavuga inda nyababyeyi zino zibyara nyababyeyi nyababyeyi ni ndarya ni matrice n'ose eh tubyakire dutyo nukubera iki abadamu b'iki gihe cyangwa abakobwa b'iki gihe usanga inda barazigize ubucuruzi ubundi mbyiza ukuri uri mu mama utubye kubyaye kabiri inda iwayitegwa n'abantu bangahe ni umuntu nyine ariko yo nshaka amafaranga arayishyira nko ku bandu batatu n'ose bakaba bayiteranyije ute mvuga ubucuruzi nyine none umwana yavutse umwana yavutse warashyize ku bantu batatu uwo mwana yitwa uwandi yitwa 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 ruri hose ninde wita izina wita izina nuri preza nufite bose bari preza ujye ufite amafaranga ujye amwita uwase Ivet uwa nyina ni uwuhe uwa nyina noneho undi na janye sha abakobwa b'iki gihe n'abadamu b'iki gihe musigaye muducanga kabisa ugasanga umuntu uraje ngo umuteye inda undi yagera ngo nawe waneye inda ukibaze none izi nda muziteranye nta kuntu mwajya muzisora uke mugabatera umugongo mu gihe ubwo bonye bagiye kugutera inda agira ngo utubyire utubyize ukuri ibi biterwa n'iki ni ugukunda amafaranga byarari wenda ni uguterwa n'inda n'abantu badashaka badakeneye nka gushya kundi nkanjye muri filime natewe inda n'abagabo batatu umwe ni umupasitoro ntabwo nifuje kumushyira hanze yarabinsabye ntabwo agahungu k'abandi kamurabanye gashyiraho kandi gatarayinteye akumereye ibanga inda hari ubwo ikiba wumve ndabimenye ndabimenye umumeneye ibanga umva n'ubufasha yaguhaga arabukupye mura urangurira icupa kubera burya ni ya pasiteri ntibaduteranye ndamwinjiriye ndamwinjiriye birangiye yabivuze ni ya pasiteri birangiye yabivuze ubundi abapasiteri ngo mukunze kubashyira ariko ubundi sha mubahishira mu ibiki abapasiteri nyine bazi nk'abasengaga ese ndamutse twitiye iyo nda ye nkayishyira hanze babaye babakira ngo amafaranga ko bazaza kugutura nkawe pasiteri ntawe waba ukibonye ariko nguri ngo wagize amahirwe ngo tegwe ndabona pasiteri ngo uramurya shaho abandi barekura atarekuye sasa ukamubwira uti ndagushyira hanze pasiteri bijya bibabera bite iyo mwateye amada hanze reka sindi pasiteri oya bigerageze umuntu aka kanya bawe ari wewe sha sindi we mani reka oya igire wowe igira we muri aya masaha iba pasiteri wateye inda hanze ukumva biragukuza ubundi ko mutubesha ngo mukorere imana mwangirega iki kuva ku mirimo mufitemo amafaranga icyo kibazo ni wowe twakagombye kukibaza kuko ni wowe tuzi nga pasiteri oya nanjye ndabugupashije muri aka kanya mbabarira mbaye mbugutije gatoya iyo bapasiteri mbega nyine ndarora ya pasiteri ubu tuvugana kuba tubwira ngo abapasiteri ni abakozi b'imana ngo tuzahembwa ubugingo buhoraho babakura ku kazi bikabababaza mugatanga na za ruswa ngo ntimukaveho tumenera ibanga harimo iki harimo irari uwo mupasiteri ubwo nje pasiteri ndamutse nabaye guca deja mfite irari muri nje kandi sinakwifuza ko naseba icyo ngomba gukora ni iki sinatererana wa undi nateye kandi nyiramutse ari bimenye ibaze ngo mbe nje ariko ubundi nibyo nkubajije itorero riramutse bimenye utorero uhembwa ngahe ku buryo k'ibyo bimenye bagukura ku kazi bikakubabaza bakakubabaza si uri kureba
buno umwana wawe wibyari agufasha urugusambana wa mwisobanura hiki none se nago nakirwa mwisobanuraho kuko namubwira ngo nawe kugira ngo amubyaranye na nyina ibyo ni gukora nibyo namaje gukora kugira ngo nawe agere kwisi sibyo ni byisobanuro birebire mutsindwa kubera kutamenya kwisobanura se namubwira nti ibusanze ndi gukora nibyo nakoze kugira ngo nawe kuri ubu bwe witwa umwana wawe nibyo nakoranye na nyoko kugira ngo uburi kuri yisi ubwo urukure mundi rega nibyo none se mutsindwa kubera kutamenya kwisobanura ubwo sicyo gihe yarenza wiki ako ndagira ngo nani noela utubyire wowe atewe inda na pasteri pasteri iyo umubwiye uti pasteri ngiye kugushitamaza ngiye kugushira hanze nyine iriya filime yi ingaruka y'ikinyoma iriya ni filime na kinyi ariko nayo wikurikiranye neza harimo amigisho meza kuko hari abapasteri nabo bameze ko yabona umuririmbyi aje imbere n'ubukajya hajya n'ubuki mumfashe kuvuga umukikopa usokoros mukikopa ni z'abagabo urabuyoyogwa gute z'abuganya rimwe mu nabwa mwe bya mujyango na masikristi hajya n'ubukariso ukabona ka kamaro k'indani kugira ngo umuntu yambare igitenge kimufate neza ndikicyo mbega ndikarebekane azi ko ari imbere ya pasitere ngo ari kugenda arajana amabuno ukabona mbega pasitere nawe yaba wenda afite igorari atarakuwe n'imana basi akabagize iki aguye mu cyaha ariko nani noera remabara baririmbyi bajya batugusha umugani sinzi ubuntu bw'ubujipo bajya bambara bumeze nk'ubupoporine bworoshye yivi gasanga kari icapi kaleseraji icapyano sase nawe uri uri mu pasteri maze ukabona karaje imbere ngo kari kujya karatera barapanze ku mistari ngo na kantonese karacomotse mu mustari ngakwamba yesu alisema ya kwamba kijana huwa ametoa mali mingi posa babu alitoa kwa imani ameatoa mali yake yote toa kwa bwana utoe bila mashaka pasteri wicaine nabakuriya hari itorero njya nkunda ni ukuri kw'imana tujye tuvugisha ukuri buri ikanisa ry'abakukubwe ni ryiza abakukubye abatampera buriya bari abantu bitwa abagorozi ni abantu beza cyane niba ari abagorozi n'abavuguruzi bose njya mbona ari kimwe buriya bajya bagira utya bakagenda bagahagara fixe bagashyira amaboko inyuma buri ubatunguye uturutse imbere wagira ngo bose baraboshwe izo nizo ndirimbo zazo ngo bavuze ko zaza vuba ntuzatinda dore n'imyaka myinshi irirenze nyabona yesu ngwino udutabare wibuke ko nawe watabaje data nta kunyeganyega nka bari kuririmba imune national baririmba neza vrema bari abapasiteri nabo bambaye umubiri ahuko se bakwemwe umubiri bakambara itereningi ahuko mvugira ngo aba bakobwa aba bifata ibi biyobyabwenge nta naho bitane nibiyobyabwenge mwewe baruta n'urumogi muri ibiyobyabwenge ibaze uratwite inda uyisize ku bagabo batatu ariko ntahari nyawe wayikuye kwa pasiteri ariko umupasiteri kugira ayigutere si byagenze ute umuntu uzi ko akuyoboye si kwa kundi kwa bwa nyine none se aguteretse ukambwira ngo pasite ubatwigishije ngo iki none se ingo yatwigishije ngo iki kubera iki abatakoze abapasiteri ndabazi nabo bagiraga ibyabo bihamya ugasanga pasiteri arakubwiye ngo mugenzi wawe ngo ntazagusaba ikintu ajya ngo byanditse muri timoteyo ngo ntuzamurerege ngo uzaze ejo cyangwa ejo bundi ngo kandi cyo gusaba ngo ugifite aho ngaho umva bagiraga ibindi bihamya tubi biri kwikontradiza ku byo banavuze ariko n'izo myambaro mibi z'abaririmbyi baba wenda bagaragaje imbere y'uwo mupasiteri kuko nawe ntabwo yambaye umubiri moshe ariko muri filime aje kugutera inda wamwambaye tugaruke ku kintu angirira irari kisha biza kumuhindukiramo ingaruka y'ikinyoma yo kugira iki antera inda ahisha itorero nanjye mugirira ibanga ko
ntazamushyiraze juro ya iki cash umuhanzi witwa Monishi yarimbye ngo cash na watu mi eh, na watu mi otishi wo ni washirika kumbe ni wakeza wo mkikutana pamoja kuabudu swali munijibu na mabudu nani Sino. Ubanye nashize kubaka babatatu ariko ndasaba ko ndagira saba murabimbabazi wamumeneye kamaze. Ta filime iraryoshye irakunzwe umva. Njya nyireba narayirepese ahuko muranyishura mega zanje. Mega zanje zishiriye kuri mwe. Ariko ya mega nubwo wazikoresha uburu kuzamura abana banyu birubaya monshere. Tubwire impamvu muraba mumenye hamwe. Muraba yari yakoze ibiki? Murande kuzizi. Yazizi. Muraba. Muraba egera hakuno. Muraba kugira mumera hamazi. Mega ni kwa kundi kuvuga eske nabiturutsa he kuvuga ko naho nayimushizeho iyo nda yuwo mwana wanje Ivete kuko Ivete afite abapapa batatu hari pastere hari umugabo wansohoje narasezeranye hari umugabo wansohoje hari pastere hari na muraba ariko muraba azirubuza ariko Ivete arimo abantu benshi nabona ni mwiza nganye nashije amaguru umugabo washirabo nakiyo cyo hagati kanone tubwiza ukuri hagatangaho Ivete n'umwana wandi mwana wa pasteur n'usubwo pasteur ajya kubwira ngo uramwana azamucura bigenze ute byaramunaniye mbega naho yabuze naho yazabihera ahubwo byamunaniye ahuko uyu nguyu naho uzakurikire filime urebe iherezo w'uburyo pasteur azacura umwana nibyo ibintu pasteur azacurura umwana bigenze ute mbega naho kurikira filime ukoye kuri sabone nubundi uzabona ibiryoshye birimo muri filime ngabo wawe we namenya ko umwana ataruwa ataruwa na muraba azabwande njyango na pastor oya huko ibarize kugise umenye ko atari uwawe amafaranga amupotejeho uzayagarura gute kanawe menye kare nuko yanyisha tunamaze kubimenya zari kindi leta biri kumva leta police pvese murabe mu rukundo uzamaze kuyantutse ariko esko arayabonye usigye namaze zakusuka ndi nkari za Ivet ndazongera kugaruka sinabimenye ubwo rero nawe uratambukaga ngo nakamuye ngo ufite ntabwo uzi nimba byaye nimba utabyaraga ntabwo ubizi uzigiye kiza kongurira icupi wawe cyarambwiye ngo nongo turagenda mu banga ngo njye kukwereka kandi nabyaye mu gasozi ngo ndakugira icupa ngo urukukareba kera pateza ngo si keza ndavuga sha mbega uri impfizi ipo umuntu akwanga ngo abaguhe n'irindi kumbe ntabwo ari mbega ibihombo biracyakwiza ashaka mbere ureba nabi uzanarafunga nyagasani we ewe biragowe kabisa mbo bajya bavuga ngo ubundi ngo umwana amenya nyina ariko ntamenya se ariko hari abagabo benshi muri iki kinyejana turimo bari gukuza no kurera no kwigisha no kwambika no kurisha abana batabyaye tere babitirirwa yego babitirirwa mbega ubundi nta kuntu bazana ikintu ibipimo hano byo kujya bipima hajya ni babyita ariko babizanye byaba bidufashije ariko nkuru ariko ngo nyinshi zasenyuka umva oya ntabwo tubisabye ingo nyinshi zasenyuka ingo nyinshi bazanye ibipimo byo kujya bapima hajya ni babyita oya Aden umva tuve kuri filime irani filime wakinye kandi wari uri kwigisha ubu ngubu baramutse bavuze ngo icuma kiraje guno rubaya babagabo bagiye barabeshegwa amadagatara buri famiye yose igiye kubage kujya baza bapime ira Aden bapime nani ama group sange barebe buri mwana wese hari ingo nyinshi zasenyuka haje usanga ufite abana 10 mu 10 warabyayemo babiri umunana ara babandi babagabo tena mu rugo rwawe wakwifuza ko caza ndabwo wakwifuza ko caza mu rubaya iryo terambere uragifuza icyo gipimo cyo ndacyifuza mu rubaya eh nota gukoraho oya nota gukoraho rahira kutafatwa oya nango nafatwa bibira yaravuze uti yemwe bantu muri kwifuza umunsi w'imperuka wo munsi urimo arawifuza iki ngo ni nko guhunga intare ugahura n'idu mbemwa oya nango nkifuza rahira oya kije ndago ndetse sha gisegeti narangiza zino ntambara zirimo oya gufata akakubwira ngo mbabarira tugende tuje twambuke kuri gacembe badupime turebe ko uramwana wacu gisegeti narangiza zino ntambara arimo za ADF za M23 za banyatura za bamayimayi zose zikaba zisoje igihugu kimaze kuja ku murongo neza ku mutekano indi ntambara ndamusaba mfite nimero ye ndamusaba guhangana nayo aze guhangana n'intambara ziri mu ngo nyinshi
abagabo binzira karengana bari kurira abana batabyaye ukabura abana bari muri papa papa umugore kumbe umugaragara gahijya akabwira undi mugabo ubura ngo nkeje ndakorerera umwana ngo nano akaba mukubise nka kadisi watanga umwana wawe ngo rero buraye ngo natana kwikawusha ngo kijye kirajya kwase kwase se uri seheshe uri sehe ariko abagore mwaretse kubesha ko basi ningi imperuka tu andayenda kuza siniko nabivuga imperuka none reka mbabwire nge mpenetse kuvugana na nyiri imperuka ambira kwita kije ibyo muri kwitwaza imperuka igiye kubakora mu iki kibazo ntabwo kije sinzi cyo muzisobanuza eh nuko nuko yaba tukabireka imperuka bamaraje marakora ibibi ngo mwirinde ngo imperuka nukureka kubesha aho naho mutane na baba fungwa babaga bari mu munzenze hari igoma umbwira none bagukata imyaka ingengo 20 none surukono uzava mwute ngo hari giye ngo nyine ngo mu 23 yafata gomba ngo nkavamo ngo cyangwa gukirunga kigatomboka ngo ibyo ni byiza none namwe ntumukaje bibi mwitwaje ngo hari giye ngo imeruka izaza imeruka sasa mugiye bahita kije urabona ko bintu mba muri gukora tari byiza vurema nyine nkazabaye nka bati bukuku uzindirimbo ya bati bukuku itwa dunia ina uruma we yabwije umugabo w'ukuri yambwira mugabo wanje igihe wari urwaye dogiteri yanze kukwitaho ansaba ko turyamana turyamanye nerinda arakuvurura akira ariko numvisha umutima wanjye urukundo tutashobora kubana mu ubu buryo ibyo nkubwiye aka kandi ukureba kayizete ntago arakawe naka dogiteri ariko ntago naryamanye nawe kubera ubusambanyi cyangwa irari kwari ukugira ngo akwitaho akuvure abivuzeho ko ikigabo ngo ndagutema kandi tena yatanabikora icyo kirapfa urumva ngira umugore w'intwari tubyizanye kuri par exemple ubu nuhuye n'indara mu nzira zikagufata zikakurungura ku ngufu waza ukabibwira umugabo wawe cyo kibazo ra bari bashatse kumfata ariko ndi bamushijwe ndiruka oh yeah uzi ko umugabo wawe mufitanye akwizera nawe umwizera waza ukabimubwira mbega mpesheje kundi twumvikanye mu nzu abimubwira n'ukuntu ntabimubwira kuko ndamutse natari nahari cisha nkabona umuhoro guraje nakwishyuza icyatumije mu bihumbi nahora tu none se uramutse utabimubwiye yibuze wenda umugabo wari fidele kuri wowe atajya guca inyuma wenda baba bandi bagufasha ku ngufu bakagusigira uburwayi bwandurira mu mibonano mpuzabitsina ejo ukaba umwanduzi wamubwira ngo bwavuye he kandi akimara kugufata uyu niwe wataka ngo ahuko wonzo banurira abagabo twabagabo ngo narabivuze ngo ibi bishanga bizabakora kandi niwe wayiguteye kandi umugabo we anabyemera ngo wenda mariya ari we wenda asa abadamu bano bafatwaga bagafatwa wenda mu bagiye gucuruza bagafatirwa mu mayira ibyo nababyira nimba ufashwe nka gucyo wakwirukankira kuki ku bitaro nimba uzi ko urugo rwawe ruri mu mihoro wajya kwivuza ukivuza ukabwira umugabo se ngo urukwivuza iki sinyine nawe yamubyara ubundi reka nongere ngo baza kandi kabazo ubu ngubu tubayeho mu buzima busanzwe ni njye nawe ni umugore n'umugabo tubaye wenda tudafite itorero dubarizwamo ariko bibaye ngombwa ko tuza kwihana tukavuga ati duhinduke turahindutse tugiye mu itorero turizeye ariko bibaye ngombwa ko dusabana imbabazi ku uwagiye ahemukira undi njye mugabo ndakubwira ati mugabo uri wanjye mbabarira mu buzima twabanyemo najyaga nguca inyuma ariko ntabwo bizansubira nawe mugore washobora kubibwira umugabo cyangwa ukamubwira uti mwaba bana dufitanye bane mugabo mbabarira uyu mwe ntabwo ari uwawe ariko umubano ubizi umbabarire kuko byarangwiririye nyine ushaka gukizwa avuga igisebe gikire aratura aratura nimba wenda tugiye imbere y'Imana tukavuga ngo Imana tubabarire ariko hari bimwe by'umuntu atashobora kuvuga ese ko mwanga kubibwira abagabo banyu mukajya kubibwira abatumishisi abatumishi kandi niba abandi bari gudutereza marari ukanga kubibwira umutumishi niko kundi kwirukangira isi imvura mu nyanja uri abatumishi buno bamaze kubakarikira umutumishi agomba kureba kujya gusengera kavuga yose uyu mugore yabateretekara uti none buri wese arajya nsanga hari mu cyumba yihana ibyaha bye ukaza mutumishi
imana imbabarire nawe mbabarire kubera narasambanye nkinyuma uwo twashakanye none icyo giye mutumishi ha imisi yarakeneye arayimenye kumba aratangaga sawa yibugiye deja wamaze kumubwira uhuriwe warasambanye ndabwo waragusengana kuko aragusengana bya bindi byo ubwo ikiza kugira ngo ikindi gaza kugira ngo kwa gatatu zaze wenyine nje kugusabira imana iri kunyereka igisubizo kubgawe cyagiye najya kugusabira muri mwe nyine nawe urukuvu uti icyaha uko wagikoze yandi bajya bavuga ngo icyangwa ukore mu rwihere ngo ugomba kukiyanira he mu rwihere uko wagikoze nani ko abambe byarikemuye pasteur yari guteye murabyumva nani nuko byanagenze tu basi pasteur we nanubuno cyamwishiri barangaye ko mwe bwana mukomeze kureba ino filime murabona ibyo ari byihishe muri pasteur nyuma muraza kubibona ariko hari filime yindi nziza yitwa inzika inzika turi kubega turi gushaka kubisoza mbega turashaka kubibagezaho kuko twaje gusanga muno mu rubaya harimo ibintu mbega byinzika inzika ukabona umuntu umwe muri kuganira mukanya baramwishe ukabona abantu bagize ukabona abantu bagiranye gatotsi gakeya ukabona mbega kwicana ukabona ibyo kwihorera kwihorera nakurikiranye ibice bimwe byera filime mbona ifite icyerekezo cyiza cyane ariko ndagira ngo ambaho filime muyikomeze ariko nge ngiye ndavangavanga amagambo muranyihanganira nani DJ Rafi bambiye ngo edition de Victory ngo mufite na drone ewan drone kwanza abashuti bacu bo dufite abakurikira de Victory ndabwira cyane cyane abastar muri kwiyemeza mugafata amafaranga yanyu mukafata mukajana mu mugi mukatuzanira imizigo zitameze neza none wumva twa tubabwire kuri de Victory umustare twasizeho promotion ku mustare ukene gukora visuel turi kuyikorera amadolari aya 60 twakugabanyiriza tukayikorera 55 indirimbo imwe indirimbo imwe ariko bifite kabisa montage meza bambe ubundi bijya montage nge nani ubwo nge mbyubakaho amashusho meza ubundi mu mugi bo bari kurirarira abastar ngo mu mugi tuzikora muri 40 muri 30 45 ariko ugasanga amashusho bari kuzana ari meza ntabwo ari meza umva nge mbabwire rero hari n'ikindi njya mpinga kwa abastar bacu undi uragenda ugakorera video yawe mu mugi ugafata ama image mu mugi ugafata amajumbu meza mu mugi utazongera guhurira he nayo ariko ubundi rubaya urabona nkaha duhagaze urabona nk'iyi nyubako ya honorable Justin Ndayishimiye hano kwa Cordo kameme iyi image uyishyize muri video yawe nubwo haba muri America ninde utabona ko ino video imeze neza abanyarwanda babyumve kandi kujijigwa tu mutuyoboke muze tubakorera amashusho ubu ngubu Graffrere DJ Claude ameze nabi ari gukora byose kandi wabuze Claude ahadari nje ndahari inimero nani ya indi ni 0429026666 uwo ni nje we Rafiki Claude ari we nyiri gukora zira mizigo gara amashusho nimero ye ni ingi 0429 61 93 000 uwo ni Claude turi gukora amashusho si ukwitapa si ukwihara ubu ngubu turi gufata amashusho drone irahari si ukuja gutira ntabwo turi kuruwa ariko ubutaha nagira ngo tuzaba muri kire bino bikoresho byose byo edition de Victory tuzabizana kuri interview babibone tubagaragarize batagira ngo ni ibintu wenda byo kubiharaho ubundi nk'abandi gutanga message gatoya mbere yuko ngwi ijambo nani danowera arai aba urabona ko igihugu cyacu kabana nubwo kiri mu ntambara ariko turukwerekera mu matora ni atagira impinduka hari nk'aba candidat député provincial cyangwa se aba ku rwego rwa national baba bakeneye gukoresha amakalendriye n'amafoto est-ce que édition de Victory yabifite yo capacité yo kuba yabibakorera batiriwe baruha hari yakuze Victory bashobora gukora hano mabashe meza bashobora imipira myiza uvuga amabashe yari uvuze ngo amabashe wagira ngo nayo gufashisha zira mu nzi za buri cucu ano amabashe yo kumanika hama amafoto g'abantu bari kwamamaza imyabo imishinga zabo runaka barayakora ushaka imipira nziza z'amakuple barayakora ushaka mbega
amafoto meza barayakora go kumanika mu mazu manini barayakora bo mega indirimbo mega mega ningicaye bavuze ku bastare twibagirwa bo mu matorero abamo abo mu matorero nabo ni mutugane rwose ntabwo ari ukuvuga ngo sasa abanyarubatu maze kuyumvira mu kintu kitari kizima ndafashe urugendo ngo ngiyigoma sinafata amashusho nubeshera abanyarubaye umva abanyarubaye ni abapatriote abanyarubaye ni abantu bakunda karere abanyarubaye baje igoma kubera impamvu yo kuba batari bafite inani edition ishoboye ariko kuva ihari kuva bamaze kubona message nizere ko barayobakaze Victory ku bwinshi abanyarubaye ni abantu kuki urabona iyo dukina filime bagiye nikiniye comedy zanjye akabagiye nikiniye filime zanjye amateatre ariko nsanga abanyarubaya inshuro nyinshi bakunze gukurikirana n'ibyanjye kurusha iby'abahandi ni ukuvuga ngo niba abantu bakunda ibintu by'iwabo kandi nta n'umuntu utafana ibyo wabo kereka injije ni mutugane hari umuntu wambaje niba wenda mukoreraga n'amanani amadise gamasale kudekora amasale mbo nk'iyi sale iri hano ya Nemima kuko ukuntu njye numva ze Victory ni ikintu kinini kumva yavuze ze Victory uvuga ngo ubu ngubu twayibara nk'aho ari etablissement ni kampuni ikomeye buno ze Victory ni kampuni iri gukorera mwizi sasa barambaza niba mwaba mufite ibyo bintu byo kuinstalla amasale gukora amadekoro mukagira n'abandi matere banyu mwarabimbajije navuga ngo nzakubaza umunsi gumwe hangize mana ngo ubonye none dufite abantu matere dufite ibikoresho byo gukoresha mu masale kudekora turadekora yewe ukeneye n'abana bazi guceza mu bukwe bwawe baza bakagucezereza ari kirori kiri VIP turabafite twabakugezaho ubukwe bwawe bukagenda neza ubwo ngo protocole yose imbeke sale yose iri complet ze Victory igomba kugutegurira buri kimwe cyose mfa kumena nk'umufungo gusa cyane rwose twe ni ugukubita ku mufuka gwawe gonyine ku mufungo uretse ko tutakubita ngo tubabaze turagereranye ubundi kofi nta kidakora kofi nta kidakora kandi kofi ni iryoshye ibirori kofi ubundi twubaka ikofi kugira ngo inezeze ubuzima bwacu mbese hari kindi amafaranga amaze usibye kunezeza ubuzima bwawe noneho mbo tuboneraho no kubwira amakorale go mu matorero gatandukanye nago tubafitiye promotion iyo bajaga bafite ukundo babakoreraga igiciro cyo barakize twewe noneho twagabanyije ni ukuvuga indirimbo imwe kwa bano bo mu matorero 70 indirimbo imwe tukayikora neza ikazana amashusho mukanabadundisha amabuna kanyeganyega kuzunguza bo babikomoraga ku bashefu babyo nibo bazizunguriza twe tuzunguza kamera ndi tuzunguza amabuna ubwo bo ni abazunguzayi mwebwe muri abakameramen okay turi kwerekera ku musozi w'ikiganiro cyacu ndagira ngo tugaruke kuri Dan Noela ku kiganiro twari turimo avuga ati njyewe kujera abagabo benshi niyo ma niyisi iri kutwerekeza niwe isigeze message ki waha abantu bajera abagabo benshi nkuko wabikoze ubereke ni ingaruka irimo wa mwara kwanza icyambere cyo wa mwara kuko nyuma uwo mwana kwanza nimba ari umwana nimba wenda ari ubugwayi wavanyeyo ejo bizagutamaza usange uraparanganye nimba ari uwo mwana igihe azaza kumenya se nyakuri uzamwara sasa ubundi iyo ufite abasheri benshi bose bakagukenera ku munsi umwe ukora iki te na bose bereka ko bakunda umwe umubwira ku giti cye ko umukunda birenze n'undi ukamubwira uri muraba yasohoye pasitere yasohoye nanjye mugabo wawe wakora iki nyine ni ugufata uri mu nzu se abandi se baba hanze bya bisubizo ngo yanga uri kureba ngo yabyaye umwana hanze kandi uwo ari kuvuga ngo yamubyaye hanze yibereye mu mbere nta nubwo ari muri saro urambwira ngo wafata uri mu nzu hari uwo kurira n'uwo urukundo nyarwo
hari uwo kurira n'urukundo nyarwo igisubizo cyiza cyane kabisa hari uwo kurira wandi kofi ariko n'urukundo nyarwo abagahari abahari iherezo si wawo ndo kurira ikofi singo amaherezo ye nayo oya uko tugaruka ku kintu wawo ndo kurira ikofi n'urukundo nyarwo ariko wandi ufite urukundo rwa nyarwo impamvu wamuciye inyuma nuko ntakofi afite ariko wawo ufite ikofi aragukeneye nona n'ufite urukundo nyarwo aragukeneye nona kandi wawo ndi wikofi n'umutenguha yakofura wiswase arakuvaho ukora iki haja ndakubajije ni uvuze ko hari uwo umugabo wo kurira kubera ikofi ye n'ukunda urukundo nyarwo ariko wawo ndumukundira ikofi wawo ndi urukundo nyarwo uramukunda ariko nta kofi yafite uvuga ngo uwikofi aragukeneye n'umuhemukira yakofura biswase muraba mutanye urukundo nyarwo nawe aragukeneye n'umuhemukira urukundo rwawe rugabanyutse icyo gihe muri ayo masaha bombi niba bagukeneye ako kanya urabaje rute ako kanya hose nukubareka wende ukabereka impamvu runaka ariko se itumye mbareka ariko rero nani njyarari tu na nyangaruka bajya bababesha uzi motife yanyu mujya mutanga ngo yewe ngo sheri ngo mbanje ngo ariko ngo uko yango meze nabi meze utese ngo ndi kumakoma buriya ngo ajya nibike bajya bashira kumakoma kumakoma bajya bashira iyo bari kubaga bashira iki bahashira inyama n'amaraso oya bashi babyita iki ziriya nyama ziba ziri kumakoma ubuca oya imihango we mwajya mumenye nucu Ababyita inyama ngo ndi mu ngo yari mukuru ngo sheri ngo mvure mago ndi kumakoma uri kumakoma none ndi kumakoma ane kumaze impamvu ataje mu cyumba cy'amasengesho ndi kumakoma amako arambaza no mwana none kumakoma bivuze ngo iki ngo none ngo pasite ngo yo bazi nka ngo bakayishira ku makoma ngo yo babazi nka ngo bakayishira ku makoma ngo inyamango ngo bazishira ngo bazishira ku makoma ngo mu rusisiro ngo ngo za nyamango z'imifungo ziri ku makoma ngo bazitike ngo bazite imihango ngo ubwo nuri cyo rero abo bo kujera abagabo nka gucyo ntari byiza kuko wenda watuma abagabo bicana ubundi abagabo baramaranye bari gupfa abagore bumvishe bari kuvuga ngo abagabo ngo nyamara ngo abagabo ngo bapfa ubusa none si ubusa ni iki nani ibyo ngibyo ngo bapfa ubusa ni ubusa kandi buriya sha ubusa ndakakoroga nkubwire mukuri ko Imana uhoraho ubusa ni umwambaro mwiza cyane na perezida wa repubulika ajya arara yambaye ninde utarambara ubusa se ariko rero abadamu n'abakobwa kandi nta nubwo busaba gushonesha oya ni kwa kundi wenda wazahura n'umwe hejuru umujinya n'urukundo agufitiye wenda akaba yanakwica weho umugore ugapfa ubusa cyangwa aba bagabo bahumira nayo urushije undi ngufu akamwica sasa rero aho ni ukwikengera ukaba amaso utaba amaso ukaba amazuru ariko si bite tanga message gira icyo babwira abadamu nk'abo ngabo bajira abagabo benshi ntari byiza kuko harimo ingaruka nyinshi wenda waba ufite iryo rari ryo kurarikira abo bagabo ukavugirira ariko uvuga ngo uyu afite amafaranga uyu ntayafite wenda hari ukunze nyakuri ntawe ukunze ari kumurira ugasanga wenda bizakugarukira mu ingaruka wenda ukazaza guhomba bose cyangwa ukunguka muri bose ariko nyuma yaho hakazaba ingaruka hasi abadamu mwe mumeze nka gutyo mushaka mwabicikaho basi mukahitamo inzira imwe kuko irari ni ribi kurarikira ibintu bibiri anenko ndi kubona bitoroshye oke urakoze cyane ku butumwa bwawe uhejeje wabategarugiro ndetse n'abakobwa badukirikiranye muri amasaha uyu yari Noela Virginie nk'uko benshi bamuzi tukaba twakomezanyije ikiganiro cyacu aho turimo tugisoza na mugenzi wacu Rafiki MC Rafiki MC ndetse ku ruhande rw'iburyo nk'abandi kubona undi musore uzwi ku izina rya Elisha Muraba
Okay, muraba rero ndagira ngo abantu badukurikiranye muri aka kanya abantu bari kurebera ku rubuga rwacu Indabyo Media TV ikiganiro cyacu tubaye tugisubikira ngaha naho utabundi mujye mukomeza mukora subscribe kugira ngo mudukurikirane gatanu kuri gatanu ubundi tubageza ibiganiro byiza cyane biryoshye hano muri Masisi ndetse n'abadukurikiranye hirya no hino mu mpande nye zisi tukaba tubaseze tubuti bye bye naho utaha.